Yesa shimwe bene data mukurikiye kwizera Yesu TV turabishimiye turabasuhuje twifuje imigisha iva ku mana turabasuhuje mwese aho muri ku isi abakunzi bacu bari muri Afrika abari Burayi abari muri Canada abari muri Asia abari muri Australia abari muri Amerika Canada na Amerika turi hamwe twese urebye Nizi ndabasuhuje mu izina rya Yesu. Amen. Nkuko twababwiye ubushize twababwiye ko abakunzi bacu abakozi b'Imana Claude na Gikundiro muri iyi minsi batangiye cyangwa dutangiye gufatanya umurimo ku buryo bwa kwizera Yesu TV ariko bakomeje no gukora n'umurimo n'ubundi mu bundi buryo bw'amatorero yandi hose hirya no hino mwivuga butumwa ariko twongeye kubaha ikaze none imbere ya kamera za kwizera Yesu TV hanyuma tunejejwe no kuba turi kumwe na madamu wanjye ushize ntabwo mwari mwamubonye icyo gihe mu kiganiro ariko uyu mwanya yabonetse hanyuma twese ubu ngubu uko turi hano tugiye kugira ikiganiro cyiza cyane kandi buri wese muri mwe agiye kunezezwa n'iby'Imana yadushyize ku mutima tugiye kuvuga ndagira ngo basabe madamu asenga Imana Mwami Imana turagushimye uyu ni umwanya mwiza utugejejemo umwanya w'umunezero umwanya w'ibyishimo umwanya wo kuvuga ku ijambo ryawe uri Imana nziza uri Imana ikomeye uri Imana idukunda urukundo rwinshi Imana y'imbabazi nyinshi imbabazi zitagira akagero Mana turi abakozi bawe urabizi turi mu muhamagaro waraduhamagaye ngo tugukorere mu gihe nk'iki niyo mpamvu umwami uyu mwanya utunezeza tubanje guca bugufi rero kugira ngo imitima yacu yezwe Yezwe n'amaraso yawe turi mu murimo wawe ubu ngubu utweze rero utwereze uyu murimo kuko twibuka ko abakozi bawe bajya kwinjira mu murimo wawe babanzaga kwezwa bakabona kwinjira mu ihema ry'ibonaniro bakagukorera natwe rero niko tuba dusaba kwezwa kugira ngo ibyo tuvuga bibe byejejwe kandi bifashe imitima ya benshi ukimara kutweza no kudutunganya rero tuguhaye kariho muri iki cyicaro mwami tuguhaye umwanya wa mbere wavuze ko babiri cyangwa batatu nibaterana mu izina ryawe uzuruhu gaterana nabo mana tuguhaye umwanya wa mbere hagati yacu uzuterane natwe nkuko wabidusezeranije kandi abari wuvuga icyubahiro cyose tugihaye wowe reka tuvuge tuvugishijwe nawe mana tuvuge ibivuye kuri wowe utuyobore muri iki kiganiro mwuka wera z'abane natwe atuyobore nuko ibyo tugiye kuvuga bizafasha imitima ya benshi ndetse natwe dufashwe nabyo kuko ni ijambo riba rivuye kuri wowe natwe tuba tugomba gufashwa urakoze rero kuguha umwanya mwiza udushyikijemo nuko uri ngwino ubanemo natwe tugire ibihe byiza n'abazabireba kandi nabo bazanezezwe nabyo kuko ijambo ryawe ni ryiza ibyawe mwami biratunezeza tujya tunezezwa nuko binejeje n'abandi iyo tuvuga abantu bakanezerwa tukabona comment ko abantu bafashijwe ibyo nabyo mwami biratunezeza dusengere iki kiganiro tugiye gukora kugira ngo kizanezeze imitima ya benshi bazumve bashubijwemo intege kubera ko turi mu minsi itoroshye ariko dukeneye izindi nyungane dukeneye izindi mbaraga dukeneye kongera kurya ku byo kurya by'umwuka kugira ngo tubashe gukomera muri uru rugendo iki kiganiro kizafasha imitima ya benshi kandi benshi kuri bazumve bashubijwe mw'imbaraga mu gihe nk'iki kubera ko turi mu bihe bitoroshye ariko shimwa mana kuboneshereza isi uneshereza abawe mu gihe nk'iki kandi icyo bari cyose gikomeze kuba icyawe byose tubisabye mu izina rya Yesu amen urakoze cyane bisenga amen nkuko twabwiye ubushize twabwiye ko abakozi b'Imana bari gukora umurimo mu buryo bukomeye cyane abatabaherutse iyo nimwe muzi ko hari ukundi byagenze ariko umurimo urakomeje bakomeje umurimo bari gukora cyane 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 turabashimiye cyane ni mwitanga umurimo w'Imana kandi umuhati wanyu si ubusa ntabwo ari ubusa nitutagwisari tuzasanga rero tongeye kubaha ikaze ntabwo muri abashyitsi kuri kwizera Yesu TV ntabwo muri abashyitsi muri abasangwa ariko hari umuntu ushobora kuba babonye uyu munsi arimo bwambere babonye avuga ati se ntajya mbabona abenshi babonye ubushize abenshi baranabazi ariko wenda nko ku muntu udasanzwe wenda ababona ari ubwambere babonye ntashyira ngo mwongere
kubibwira abantu mufashe kumenya ntacyo bitwaye yamenye kumugabo mutwaye ntacyo bitwaye haleluya haleluya amen amen Imana ishimwe ko twongeye kuboneka hano kandi Imana ishimwe ko nanone iduhaye umwanya kudutoranya ikabona ko ari twe tukwiye kuba turi turavuga ibyo bari abakozi b'Imana bari kumva amina ni ibintu by'agaciro gakomeye njye uvuga rero nitwa Claude Ishimwe ndi umugabo ndubatse ndubakanye n'uyu mugore mwiza Imana yampaye yitwa Rehema Gikundiro imfura yacu yitwa Marvin Mwazile Ishimwe amina hanyuma n'uyu nindi Ishimwe uri mu nda arimo araza karibu dufite n'abandi bana Imana duhaye mu buryo bw'umwuka amina turi umuryango turi ababyeyi ba umuryango munini yego tukaba nanone abana nanone b'uyu muryango amina urumva rero nabyo ni umugisha rero ndi umukristo murimo nkora n'uwivugabutumwa ariko kandi no kuyobora itorero ry'iwanjye mu rugo n'umushumba itorero ry'iwanjye mu rugo ndumva ari ibyo ngibyo ku bantu tuziranye bamwe na bamwe mu Rwanda banzi muri ADEPR kuko niho nasengera aho ngereye hano itazi ntabwo ihari ariko twagize umugisha wo kubwira abashumba abandi nanone b'abakozi b'Imana tugenda tubana nabo Imana ibamugisha urakoze cyane urakoze ubushize batubwiye nyine kuri gushumba famiye yawe tuvuga ko gushumba umuryango wawe kuba ari umushumba wa famiye yawe uri umushumba w'umuryango wawe twavuze ko ari ikintu kiba gikomeye kuko nta kintu kigoye nko gushumba urugo rwawe ko hanze ntabwo bigoye cyane nko gushumba biwawe havuze nyine ko umudamu wawe urya akuzi cyane kuruta abo hanze bityo iyo umushumbye neza n'umugisha wabagitsinze kandi nk'uko biboneka ukuntu mukundanye ukuntu muberanye gutya tanije umurimo w'Imana rero kugushumba uri gukorwa neza reka nsabe madamu wawe nawe atubwire ndabizi ko abantu benshi bamuzi ariko yihangane avuga amazina ye ya asa nk'uwivuga n'ugari umudamu yivuge kugira ngo abantu bamubonye ari ubwa mbere bavuga ati uyu yitwa gutya ndabasuje mu izina rya Yesu amahoro y'Imana abane namwe amazina yanjye nitwa Gikundiro Rehema ku bantu basanzwe batanzi niyo mazina yanjye ku basanzwe banzi nabo hari ayandi yiyongereyeho nabaye umubyeyi ndi umumama w'abana babiri umwe arahari yageze ku isi undi n'uyu turi kumwe ari mu nzira ari kuza uyu turi kumwe ni umutware wanjye dushimye Imana kandi ko twongeye kubona umwanya wo kugaruka tukongera tukabonana n'inshuti zacu n'abakunzi bacu kandi twaba turi kumwe n'ababyeyi bacu ni umugisha udasanzwe Imana ibahereze umugisha amen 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 amina hanyuma madamu wanjye ndamukunda kumubona cyane kuri Kuzezu TV ariko nawe hari igihe umuntu yavuga ati ese uriya mudamu we yenda akaba atakuzi ari ubwambere yego amazina Venancia Kanyabigega nzwi ku izina rya mama Joyce abo twakoranye muri Imana cyane banzi ku izina rya mama Joyce nanjye nshimye Imana rero kongera kubana namwe muri iki kiganiro kandi kugira ngo dufashe abantu bakurikira Kwizera Yesu TV tubaganirize tubataramire bishime kuko ibintu by'Imana biranezeza bigarura ubuzima mu muntu ubwo rero tuyishimira kubibagezaho kugira ngo mufatanye na twe uwo munezero w'agakiza twahawe Imana ibahe umugisha bene data amen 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 ngiye musanga umunzi abenshi ariko nanjye reka nivuge gatoya nitwa Pastor Silas Kanyabigega akaba ari jyewe ntekereza ko nyoboye ikiganiro yego ariko twese turi abayobozi yego ndabafasha ariko namwe mwese turi kumwe ubura tugiye kugira ibihe byiza cyane uyu mwanya kuko turi hano twese turi abakozi b'Imana uko mubabona aha bose ni abakozi b'Imana bafite impano yego zazindi zigurumbana buri wese hano
umukozi w'Imana buri wese kandi afite impano zifatika ngo nta mpano idafatika ariko hari impano ziseruka cyane abantu bakaba zibona cyane zibanguka nka Claude ndibwira ko impano bimuvugiye se mbiza ko nk'impano yo gusenga ndumva uyifite ariko ubwo ntibuje ko muza kwisobanura kurushaho kuko ntabwo nakumenya nk'uko wizi gikundiro muramuzi ni umuririmbyi ukomeye cyane kuri YouTube wabona indirimbo ze Sioni ni imwe mu ndirimbo ufite nkunda cyane bo hari madamu nawe muramuzi nawe ni umunyamasengesho bose ni abanyamwuka ko mubabona aha ngaha abakozi b'Imana dukunda Imana twemera Imana mu butatu bwayo Imana Data Imana Umwana Imana Umwuka Wera kandi akaba ari Imana imwe nyine ubwo tugiye kureka buri wese ase nk'uwibutsa mu by'ukuri impano yumva ibanguka cyane kurusha izindi muri we kugira ngo nimwandika muri comment hariya hasi mvuge muti Claude ndashaka kumubaza ku bijyanye n'impano kuko numvise ayifite yego none ntabwo yabafasha muri comment asubiza avuga ati oh ok wagandikira umusaba umusaba kugura iby'impano imeze gutya reka ngufashe koko yego rero kuri Claude hanyuma dukurikizeho igikundiro hanyuma dukurikizeho madamu amen nkuko twaje tubivuga ni umugisha nyine kuba turi hano kandi umugisha rwose mwinshi hanyuma ubushize turi hano twabaye nk'abavuga ku kintu kijyanye n'impano tuvuga ko impano igaragarira aho ikorera iyo umuntu ari mu kibanza cye cyangwa ari aho akorera niho impano zigaragarira unakurikije ijambo ry'Imana hari icyo bibiliya yita ngo icyuma ku kindi yego igikora ku kindi bikotsa cyangwa bigatyazanya kinyarwanda cyiza cyane hanyuma bivuze iki bivuze ngo muri wa murimo dukora cyane cyane njye mbonera irerero ryiza uyu murimo w'amatorero turimwo cyangwa bivuga butumwa turimwo niho tugenda dutahurira icyo buri muntu ashoboye ariko iyo umuntu akubajije ngo impano wumva ufite rimwe na rimwe hari ubwo bigora guhita utahura ariko kandi ugahuza na bya bivuga uti kuva Imana impamagaye nagumye kuguma aha nagumye gukora iki nagumye kugira uku rimwe na rimwe wasanga nibyo uri gutahura ugasanga ese ni impano ese ntiwasanga mfite ibindi ntaramenya ese ntiwasanga ngize ubwo rero ni ikibazo gikomeye kandi gifite ikintu kinini gisobanuye rero mu bihari nabivuga mu buryo bw'umubiri uburyo bw'umubiri n'umwuka uburyo bw'umubiri rero bifatamwo shimira Imana bwa mbere ko uyu mubiri yabonye ko waba ubuturo bw'iyo Mana icyo ni ikintu gikomeye yizeye uyu mubiri yizeye ubwenge burimwo yizeye izi ngingo hanyuma ishyiramo umwuka wayo wera icyo ni ikintu gikomeye njya numva ndi fiere yacyo ngo gifite nyuma rero yuko kwakira izo mbaraga z'umwuka zigenda zinyuriramwo gukora ugushaka ko izo mbaraga zikorera muri njyewe uko ni ko ijambo ry'Imana rivuga ngo si twe turiho ahubwo ni Kristo muri twe rero uwo muri njyewe niwe umpa gukora rimwe na rimwe ngakora n'ibyo njye ntashakaga by'umubiri ngakora ugushaka kwe nk'Imana hanyuma ngasohoza uko gukora rero gusobanura cyane mu buryo bw'impano muri mu kuvuga ngo iki ni iki ndashimira ko Imana yampaye iyo mpano bwa mbere y'umubiri hanyuma ikawuhindura ubuturo iyo umwuka akoresha abantu hari ubwo twisanga ku bice bitandukanye ariko icyo ndiho uyu mwanya gikomeye ni icy'umuryango wanjye cyo kirakomeye buryo uza gutaha gusanga burya impano yo kwihangana Imana arayimpaye yego ndafite imbuto y'urukundo yego nuzuranye ukwizera nuzuranye kubwira abantu iby'ibyiringiro by'ibizaba nuzuranye bya bindi byose buri tere naho ugenda ubitahure wowe ushobora kubaza umubyeyi hano aho mubwira uti mu myaka umaze wubatse mu gihe cyose umaze wubatse wabwira icyo umwana uri kugira ngo ashyingirwe bura ntashobora kubura icyo amubwira ntabwo wakibona uzi impamvu ukibona ni uko yabibonye yarahabaye aza kubitahura mbwira uti nugera mu rugo rwawe iki ni iki ntuzagikora ariko iki ni iki uzagikora
abitewe nuko wabibonye yego rero mu byo mfite ubu turiko turakorera ku Imana mu buryo bwo gukorera Imana nyuma y'ubwo buzima bw'agakiza gukizwa mu muryango wacu hano turi nanone mu gukorera Imana mu buryo bwivuga butumwa amen Imana yiduhamagara mu buryo butandukanye ivuga butumwa ririmo ijambo ry'ikintu kinini ariko mu byo nshoboye gukora mu byo Imana yagiye inyuzamwe ubuzima bwacu bwa buri munsi kuva tuvutse kugeza uyu munsi kubyidutuma abantu b'Imana aho kubabwira nibyo turiho dukora dusenga Imana ngo natwe tugire abasaruzi ibisarurwa biruzuye ndumva araho nahagarara Imana mu mushyane nakoze cyane birumvikana ubwo dukurikiye abakurikiye kuri Yesu TV uri kumva aho aganisha mu mpano hagafite imwe gusa afite nyinshi uro muri kubyumva ubutambuka cyo gutanga yenda ibibazo muri comment uti dufasha hanga na kandi sabe na ngadamwe no mukosi umuhanga Yesu arakora ibyo ushaka bimenywe nawe Yesu arakora ninge wawundi wahoraga imbere yawe nusuye amarira ngarutse ngushima Yesu arakora nukuri arakora nugutarasubizwa nugakuku mutima Yesu arakora amenatangije kwisobanura bihagije Imana yohereza umugisha mwakomeza cyane rwose ibikorwa bivuga kurusha amagambo nubwo yanavuze ariko iki gikorwa koze kiratwereka igikundiro ni inde impano ye igikundiro ni muntu ki mwabyumviye mwabyumvise murahishiwe kandi ubago kuri Kwizera Yesu TV muzajya mwumva ijwi rye kenshi amina aba ibyo kurya by'umwuka binyuze mu bihimbano by'umwuka amina ayobara murakoze cyane ijambo impano ni ijambo rigari ni ijambo rigari kuko impano ziri mu buryo butandukanye hari impano kuko umuntu aba afite kandi akaba ari impano y'igihe cyose imuranga utamutandukanya niyo mpano wabona ukabona iyo mpano hari n'izindi mpano duhabwa kubera impamvu no kubera situasiyo tugezemo uzi ko Imana ishobora guha impano yo gukiza umurwayi kubera ko umugezeho utaruyisanganywe urumva rero impano ziri mu buryo bwinshi kandi zirakora kandi turabishima cyane dushima Imana itanga impano ni ikintu gikomeye impano zanjye ni nyinshi kuva nkikizwa nakunze Imana cyane kuko yarankunze ngabira impano kandi ndabikunda Imana yampaye impano yo kuyimenya imaze kumenya no kunyemera no kunyakira yampaye impano nanjye zo kumenya kubikora mbishimira Imana cyane Imana yampaye impano yo gusenga imishuriro yo gusenga icyaricyo n'uburyo gusenga ari kuvugana n'Imana Imana inyereka imbaraga z'amasengesho numva ndabikunze ubu bene data gusenga ni ibintu bikomeye cyane ni impano ikomeye kuko isengesho rikora ibintu bikomeye ubwo impano yo gusenga ndayikunda Imana yayimpaye ni Imana yampaye impano y'urukundo ni byiza ko dusobanukirwa n'impano zacu wenda utumva abandi babikuvugaho gusa ukajya wigenda gutya ni ngombwa ko nawe ubyemera kandi ukabyakira kandi ukabyishimira ukabigenderamo nawe kandi ukabishyigikira izo mpano zawe nawe ukazishyigikira ukazigaburira ukazikuza muri wowe ukajya ugenda wumva izo mpano uri kuzikomeza cyane Imana yampaye impano y'urukundo
ndabishimira imana cyane bene data imana yampaye ukunda abantu ndabakunda kunza kuza kubakunda ikintu cy'ishimira imana cyane aya kindi imana yampaye impano yo kwihangana cyo nacyo ndakizi ndakizi nyishimira imana cyane bo imana yampaye impano yo kumva abantu kukumva abantu no kubafasha naje ku narabikoraga nyuma yaho abantu bagenda babinzimbira imana yampaye impano yo gufasha abantu muri situation bagiye babamo undi wa muntu uhumuriza abantu nta narimwe ashobora kubwira umuntu ko byacitse ntibibaho ntibibaho niyo yaba ageze ku munota wa nyuma ndi wa muntu ugaruramo abantu ibyiringiro kandi bikaba imana ikamfasha bikanakunda naho undi wari wihebye nkamufasha kandi bigakunda bigakunda sinzi wenda reka ndekera ariko nkunda imana kuko yampaye impano nziza urumva ko turi kumwe n'abanyeho impano hano impano ubundi impano ariko arasivuga ngo ningira ku murimo nahawe uzawukora unezerewe burya ikintu cyose wumva ukora unezerewe mu murimo w'imana ukumva udakeneye ko bagusunika ahubwo ukumva wowe wisunika cyangwa ntibagaze gusunika iyo ni impano yawe utagikora ntusinzire udahatiriza batakwibutsa ngo uzigisha gihe ki aho ukumva ushaka kwigisha gusenga ntutegeze ko ukumva ushaka gusenga gufasha ukumva ushaka gufasha abantu yego n'ubwo batagusaba oya aho ntagutegereza ko babisaba niba ufite impano imana ari iyawe uhora uyigiraho ibitekerezo bishyashya kandi bikaza utabigizemo uruhare ukumva uri kunguka ibintu bishyashya utishatse kwishyiramo gushaka ahubwo byo bikaza bikizana uhora n'urukundo rw'icyo kintu gikahora cyaka muri wowe cyaka muri wowe niyo mpano ugiye kandi ukumva ikintu kibanguka mu bitekerezo ukumva nta mpano wawe ufite utagikoze urumva nibyo Paul yavuze ngo ntavuze ubutumwa bwiza ngo nabagushije ishyano mugihe wumvaga muri hari umuntu uri kwaka akumva mbese ashaka kuvuga ubutumwa bwiza ashaka kuvuga ijambo ry'imana mbese akumva hari imbaraga zimusunika akumva ntawamubuze ni nako gukiza rero ni umuhamagaro ni ukuvuga ngo ufite umwuka wera muri wowe ugutegeka gukora ibintu kandi ushinzwe mbese ibyo bintu ugomba ukumva ni ibyawe imana ishimwe cyane noneho namwe turababaza imana yawe uzi ntibayibonye nyine tubwire ubundi akenshi impano abantu bashobora no kuyibona utayivuze yes akenshi tubibwirwa n'abantu aho twavugiye ubu ntayo mwabonye kuyibona nkunda mfite impano zitandukanye yego ariko numva nk'uko mbisobanuye mu kanya ikintu kinyakamo cyane numva kigurumana muri iki ni ukuvuga ubutumwa bwiza numva nshaka kuvuga ubutumwa bwiza numva nshaka kuvuga Yesu amina nakijijwe ari Yesu ubwe unyeretse nijoro nta muntu wambwirije neza ngo nzi ibintu by'Imana ariko ntakijijwe noneho Yesu ubwe niwe wansanze nijoro araza anyereka nakugiye mbona ububi bwanjye naramubonye ngiye mpita mbona ububi bwanjye kandi mbona ko ndi imbere y'Imana nari ndi jyenyine ntaragushaka yego muri iryo joro nakijijwe ndi jyenyine mu cyumba hari sagana z'ijoro icyo gihe muri 1977 noneho Yesu ko yamurikiye inshuro eshatu anyereka urumuri inshuro imwe inshuro ya kabiri inshuro ya gatatu amurikira anyereka urumuri noneho ku nshuro ya gatatu niho numvise nafata icyemezo cyo kuvuga ngo Yesu ndakwakire mu byumba Yesu ndakwizeye nk'umwami n'umukiza nihana ibyaha byanjye byose nihana n'inzoga nari nanyoye icyo gihe nyinshi cyane muri iryo joro neza ikindimo ariko zahise zishira gutyo ubona kuva icyo gihe Yesu yankukiyemo Yesu yankukiyemo niyo nigisha nimuva aho nigisha siho ushobora kurangiza ntavuze Yesu inshuro ntabwo bishoboka nk'icumi yego Yesu yankukiyemo ku buryo numva nshaka kuvuga Yesu kandi ntabihatwa yego numva byancitse numva byarebye birizana birizana yego rero impano yanjye ahanini mbona ikomeye kurusha izindi muri njyewe ni ukwamamaza Kristo amena kandi ngamije ko
ababyumvise ibyo mvuga Yesu yampaye ngamije yuko bakira Yesu mu bugingo bwabo bagakizwa amina iyo niyo mpano nova ikomeye hari n'izindi rwo ntabwo mvuga yego ushobora no kuza izindi buri yawe ndazizi tukubona bisindaje kuko mwabivuze ko iyo ubana n'umuntu uramumenya ubwo kuba nabona izindi mpano zawe nziza ntabwo ari igitangaza turazibona birashoboka birashoboka ko mwabuze ubona yego yego no kuba twicanye gutya turi bane hashoboka ari impano yanjye yakoze yakoze kuko ntabwo byikoze Imana yabikoze inyuze mu mpano imwe mu mpano ufite okay nashaka kuvuga ku kindi kintu muri iki gihe muzi yuko isi yahuye n'akaga isi yahuye n'icyorezo covid-19 ni icyorezo cyaje ku isi mu buryo butunguranye kandi kigira imbaraga nyinshi ndetse gikora ku byiciro byose by'ubuzima bw'umuntu kugeza no ku murimo w'Imana kugeza no ku nsengero z'Imana zimwe zirafungwa nako hageze afunge zose ariko wiyenda zimwe zatangiye gufungurwa ariko iyushi zafunze ubu ngubu nanone turi mu gihe kidakwiriye kuvuga gukora umurimo w'Imana insengero zifunze ntabwo byari bimenyerewe imbere ntabwo twari tubimenyereye ariko biri gukorwa ari niyo mpamvu ubona kwizera Yesu TV nk'uku ubu ahangaha ni urusengero turi kubwira isi yose abantu turi kubwira ntitubazi ariko ku migabane yose y'isi bazakurikira ibyo turi kuvuga uyu munsi ni ukuvuga ngo insengero zarafunzwe ariko Imana ifungura ubundi buryo kandi isi aho igeze ubu ntabwo turimo mu isi yo mu 1880 ingahe turi mu 2020 donc urumva social media technology bigeze kure ku buryo isi yabaye ntoya ubu ngubu abantu bashobora kutureba nonaha cyangwa abazakunze kutureba imbere mu minsi iri imbere ni benshi cyane kandi bazatubona nk'aho turi kumwe turi imbere y'abantu benshi cyane ntazi umubare wabo urumva ko runarwo ni urusengero ndashaka kuvuga ko turi mu gihe ijambo ry'Imana ravuga ngo mukore umurimo w'Imana mu gihe gikwiriye n'ikidakwiriye iki gihe turimo cya covid-19 mu gihe turimo iki gihe turimo insengero zifunzwe nyinshi cyangwa se zimwe na zimwe kandi umurimo ugakomeza mubaho turimo gukora umurimo w'Imana mu gihe kidakwiriye kuko ubu ngubu muri iki gihe hari na bamwe baparitse batagikora umurimo w'Imana bavuze bati insengero zifunzwe bakaba baragiye mu ngo zabo bakiyicariramo ariko hari n'abandi bavuze ati zirafunzwe ariko tugiye guhaguruka dushakishe ubundi buryo Imana ituyobore dukore umurimo w'Imana mu by'ukuri hari abatahagaze mu murimo ntabwo twahagaze kuko ndibuka ko iki cyorezo gitangira mu by'ukuri Imana yaduhaye izindi mbaraga ni ukuvuga ngo turi mu bantu bacyamaganye turi mu bantu bagishakurije tukirwanya tugitesha agaciro kubera ko imbaraga cyazanye abakozi b'Imana iyo badahaguruka abanyamasengesho badahaguruka ni ukuri isi yari kubama ariko habayeho izindi mbaraga zo kucyamagana zo gusenga urumva zo gusenga no kwirukana imyuka mibi cyihishe inyuma dutangira ikintu twatangiye tubwira abantu twaravuga tuti ibintu ni bibiri hari ubwoba hari no kwizera ni ibintu bitabangikana murahitamo kimwe abantu basenga mutwumve nimuzana ibintu by'ubwoba kwizera kuragenda ariko nimuzana kwizera ubwoba buragenda ibyo bintu turabivuga turabishimangira nimuhagarare kigabo muhitemo kwizera ubwoba bugende kuko iki kintu cyazanye ibintu by'ubwoba iterabwoba ukumva kigeze ahabandi ngo gisatiriye abandi ngo imibare bakavuga imibare ukumva utaye nk'ubwenge ariko kandi hari aho hari uruhare rumwe nagendaga numva abantu cyaje mu gihe gito gishoboka ikindi kikiza twagiraga ngo ni ibintu biri buze mu gitondo bigashira bimara umunsi nyuma y'icyumweru kimwe imibare yari yageze hejuru bagatangira kugaragaza imibare y'abantu bapfuye bari gupfa n'abari gufatwa n'abari gufatwa ariko kiza gifite uburemere bukomeye cyane
ikiri inyuma ari cyo gifite imbaraga kuruta indwara bari kuvuga. Satani aragikoresha cyane. Icya mbere agikoresha mu kwihebesha abantu. Ikindi cya kabiri b'abantu n'ubundi badafite kumva bafite ishyaka ryinshi cyane babona babona amarezo yo gusinzira. Ikindi cya gatatu gifata no ku buzima bundi bw'imbere bw'imbere abantu barasonza abantu barahangayika abantu barigunga kubera kutabonana rero kiza kiremereye cyane rero ku buryo kubona abantu nk'amwe b'abakozi b'Imana mutekereza mukavuga ati reka dushyireho ubundi buryo twongere duhure birazwi ko hatari abantu benshi bafite amahirwe yo kubona uburyo bakoresha izi social media ziri ku rwego rwo hejuru ariko uko biri kose abandi bake bahari byibura ntago baburana abantu b'Imana barakorurana bakagenda bahura bagatanga amagambo y'ibyiringiro abafite ibyo bafasha n'abandi rega nta gutwara kubwira abantu iki cyorezo mu gihe cyose kigihari nge mbona ari nk'ikizame cyangwa se kwa kundi twirirwa tuvuga ngo Mana turagukunda turagukunda Imana yagishyizeho kugira ngo inarebe ko nge mbona niko niyumvisha simbizi namwe muratera komantari muratubwira yego yego nge ntekereza ko ari nk'ikintu Imana yashyizeho kugira ngo ese za ndirimbo bajya baririmba y'amajambo y'Imana bajya babwiriza mukundane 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 ese byari kugaragarira hehe umuntu wese ari kujya mu kazi byari kugaragarira hehe ko n'umufundi n'abandi bikorera imizigo yego yagenda gikorera umuntu muzigo akitahanira 500 none mwibuke ko hari abandi bene data twabanaga mu nzu y'Imana yego hahandi duteranira hahandi twita ko ari mu rugo hara icyo cyorezo kije nge mbona cyarazanye n'ibintu bibiri icyambere hari umugambi satani yarafite wo kugira ngo ateshe abantu umutwe yego ariko nanone mbona Imana hari undi mugambi ifite wo gutestinga gupima yego nibyo se abantu bavuga ngo barankunda murankunda murankunda gute kandi ijambo ryayo rivuga ngo ntabwo wakunda Imana utarabona udakunze mugenzi wawe profitiraho no kwibutsa abantu b'Imana muri iki gihe turimo ni ukuri ntugira ibiro bitanu mu nzu by'umuceri mugenzi wawe ari kubona kandi ikindi cya kabiri ntiwambare neza mugenzi wawe yambaye neza abanyeshuri batangiye kujya ku mashuri sibiti wacu muri Afurika mu Rwanda mwibuke abandi bantu Imana hari umugabo yigeze kuvuga Imana ntabwo yadutumye amafaranga mu ijuru hano mu isi ntabwo ariho Imana ntigeze tubwira ngo muze mushake amafaranga ngo uzagire umubare w'inzayamuhereza rero hari ukuntu abantu tujya twikunda abantu bakaguma bakabika ariko tunibutsanya yuko tugeze mu gihe cyo kwereka Imana urukundo tubikunje nibyo yes wenda Imana nimara kubona ko tugeze ku kigero kizima gifatika izakura iki cyorezo kigende ibikabyo bikirimo by'amagambo kuruta kurwara bigabanyuke indwara zigabanyuke abantu bongere bahure basabane ariko niba ari ikizami Imana iduhaye mureke tu fightinge dutsinde tubwire Imana tubonemo abantu bagize ariko tubabwira mu Imana bayoze umugisha n'abandi bose batekereje gukora ibintu nk'ibi ngibi kugira ngo abantu b'Imana bongere bajye bahura baganire mwagize neza cyane Imana ibahe umugisha bivuze neza cyane ku bijyanye n'ibi biriho biraba si ubwa mbere isi iterwa n'ibintu bimeze uko kandi iyo bihuje n'ijambo ry'Imana urumva sinigeze agira kubitekerezaho cyane mu buryo wenda harimo gutahura ibintu byinshi njye natahuye ko iminsi yose ari mu kurikira ijambo ry'Imana kuva mu itangiriro kugera mu byahishuwe Imana yazanaga icyago ari uko Imana ababaye yego abantu bari mu gukora ibyaha cyangwa abantu bibagiwe Imana yego nimuntu asanzwe muraza gusanga Imana igira umubabaro ikasa mu butaka bukamera abantu Imana ikagira igira umubabaro igatuma abantu bajya mu nyanja ikabicisha inyanja Imana ikagira igira umubabaro igafata inkuge ikabwira umuntu ngo reshyiraho inkuge ikagira ubwo ivuga ngo imvura igiye kugwa
yego yego ikagira ubwo ituma bitwa ba Loti kabwira kuti ni mutubwire uko gatuma Aburahamu ikarimbura imidugudu yego yego nimukurikira uburyo bumwe bw'umwuka mugashingira ku kintu kimwe cy'umwuka yego habaho kugeragezwa kw'Imana naba bayobu nabahamya beza yes buko rimwe na rimwe Imana izana ibihe bibi ngo idukuremo twebwe beza yego uko twabantu turagoye mu kwibuka kumenya Imana turi mu bihe byiza yego kuko abantu ku imibiri iremye iremye mu buryo bukuruwe n'ibyiza kurusha gukururwa n'ibihe rero Imana y'ubwenge bwinshi n'ubuhanga bwayo ishiraho bene ubwo buryo bushoboka bwose butuma bayo iba Yes, yes. Kandi ugufuha kw'Imana gushobora gutuma yubika isi. Nibyo. Ikayubura ishaka kwigisha umuntu ikayubura uwo muntu akiriho. Akiriho. Ntacyo yabaye. No kuvuga ibintu ijambo ry'Imana ivuga. Ngo yo ni Imana iramubwira ngo genda. Jya mu ivuga butumwa. Genda ukorokore Imana. Yego. Genda hari abantu bari mu gupfa. Yego. Yo ntabwo kugenda. Mugabo ti oya harahantu hagiriye ibibazo byinshi singe gusubira yo simba kunda kandi mibare yawe nawe sinzi kuvuga yego yego oya kugeza ubwo Imana imubwiye akanga wagahunga yee akayici oja kwije do yarahunze kandi ahunga idahungika nibi bako ndabundi yaravuze ngo nahungira uko kwa ntako ngo najye kuzimu kwansanga ngo najya ngo hose ngo nihe na no kuvuga Imana ubushobozi n'ubutware bwayo nta muntu twarihungira. Ntaho, ntaho. Ari rukansagiye mu gato. Eh. Ubwato ngo butangira kuzika. Ati simbyagenze gute? Batangira gufata ibyo barapaki bamena mu mazi. Ngo badohokerwe. Icyo bari bakubarazira umugabo umwe wanze kumvira ikora bitangaza. Yego. Banze kumvira umugabo wanze kumvira itegeka bikaba yavuga uko ishaka bigashira. Yego. Niyivuga bibira vuga ngo igendera hejuru imira y'inyasha. Haleluya. Ukabimana iteye ubwo. Gose. Eh. Ngo ifite ububasha n'ubushobozi bwo kwita inyenyeri mu maze. Ugize ihamagara mu maze nayasha. Imana. Haleluya. Nuko. Hanyuma rero icyo narivuze mu buryo bw'ikintu Imana ishobora gukora. Imana yemeye gucumbikira Yona mu ifi. Ese mujye mumenya iki fenomeno y'ukuntu Imana ishobora gutungira umuntu imuntu mu nda y'ifi. Nukuvuga umunsi umwe ibiri itatu nashakaga kuvuga nta kimana itakora kugira ngo ukize ubugingo bw'abantu yamena abantu rero babibonyemo uburyo butandukanye yego yego ubuzima bw'umwuka bwose bw'abantu abadukurikiye n'abo turi kumwe icyo kigaragaza uhura nacyo izo ntambara urwana nazo Imana izikeneye ikintu kimwe yego irazikeneyemo wowe mwiza w'ubugingo yego irazikeneye wowe mwiza uzajya mu ijuru yego irazikeneye wowe mwiza ugiye gukomera kugira ngo ugende ubwire abantu gukomera amina niko Yesaya yahanuye aravuga ngo ndabwira ngo duwasigariye ngo kubwira imbohe ko zibuhutse yego ngo no kuvuga turiho kugira ngo tuzatestifyinge kugira neza kw'Imana haleluya ndo izo temonyaje tuzazibwire babandi bari hirya ngo tubwire imbohe ko zibohowe bena bo batewe intimba n'ibiriho biraba tubabwire ko Imana imari intimba yego ntabwo ari ibyo byashiriya rero igihe cyose Imana izanye icyago bibaye kuye kuba kuri twabasenga kudasohoka ngo tuvuge no kujya kubirago tukinginga Imana amina mu ngoma za kabiri niba ntibeshe bica birindwe avuze ngo somera ingoma za kabiri ndumva ari mu bice birindwe aho Imana avuze ngo abantu niko nibapfukama ngo bagaca bugufi Imana izo abakizi bakiza n'igihugu ndumva ari mu ngoma bice birindwe reba ari Ye nahabonye yego umurongo wa 14 14 umaze abantu banje amina bitiriwe izina ryanjye umva rero ngo maze abantu banje bitiriwe izina ryanjye abo urumva ikintu Imana ikeneye eh n'abantu bisimo yego ntabwo mwebwe barimo mwitiriwe izina ryanjye Imana natandukanye aha harimo gutandukanye yego yego abari ariko bitiriwe abo ngabo bitiriwe izina ryo ngo nibegera gute izina ryo maze abantu banje
bitirwe izina ryanje nibicisha bugufi abantu banje nibitirwe izina ryanje nibaramuka bicishije bugufi bakaje gute bagasenga bagasenga bagashaka mu maso hanje bagashaka mu maso hima bagahindukira bagahindukira bakareka ingeso zabo mbi kandi ingeso zabo mbi bakazireka nuko nanje nuko nanje zumva ndi mwijuru Baba ni igicumuro cyabo. Imana umva rero. Hallelujah. Amen. Amina. Imana irikwirapfa abantu, irikwirapfa n'abantu ibicumuro. Nusoma uraza gusanga prophecy y'Imana muri iki kintu. Nuko gusa ibabaye nuko abantu bamenye izina ryayo batari mu kwicira bugufi batari mu gushaka mu maso hayo kandi ki batari kumenya ko kwihana ibizaha kwacu ariko kugiye kudukiza yego kugakiza isi kugakiza n'isi nuko ubwoba bwaje ubwoba ni kimwe mu bintu satana atunze rwose ye kimwe ntegeze kuba ni mu buzima bwari bungoye bwari bugoye cyane Kwa n'umuntu umwe yaranyigishije ikintu gikomeye. Yanyigishije ko n'igihe turi mu bihe bibi. Yego. Ikintu gikomeye cyo gusigara atari kwiruka ngo tuvuge ngo byabaye bibi. Yaci no gusigarana ikintu kivuga ngo no mu bihe bibi. Yego. Imana ntihinduka. Ntabwo ihinduka. Yego. Muri ibi bintu biro biraba. Muri ibi bintu biro birashyika. Muri ibintu muri murabona murabona. Isi iratinye. Isi hinze umushyitsi yitwa ko bakomeye babuze ibisubizo byarabuze abantu byagenze gutyo reka nkubwire muri abantu bakunda gusoma ijambo ry'Imana ikintu ari mvuze nuza gusanga ibibiri ijambo ry'Imana riravuze ngo nibihana yego bagaca bugufi bagaca bugufi apana gusa ko muje mukavuga nimumenya ko ibiriho biraba ari njye nyirabayazana yego kandi ndikubikora kubera ibyaha byanyu yego reba muri Egiputa Imana ibwira Mose irambwira ngo ngende ubwire Farawo yego ari ku rwoko rwe kuko yari maze kumva ngo iminiho y'ubwoko bwayo ituma Mose Mose ashaka no kwigisha impaka yari umugabo mwiza nkunda ukunda kujyana n'ibintu by'amafacts ifo niba ntumye mbwira uko bigenda nde mbwira uko izabikora igera nubwo imubwira imuha ubushobozi bukomeye irambwira ngo nzakugira nkanjye mu maso ya Farawo yego rimwe mu magambo nkunda Imana abwiye Mose Muri buka ko icyatumye ubwoko bw'abanyegiputa bapfa buryo nibapfe kuko ari babi bapfe ko bashakaga gusuzugura Imana yego kandi ibi byavuga ngo kugira ngo icyubahiro cyanjye kijye hano ngo cyangwa gihabwe undi ibyo bibo ngo niho ngo izahora irwanira icyo cyubahiro gihora cyayo icyayo kuko ntaho utuye icyayo tujye tubyemera ni mwizo Rero nimuza gusoma uko musoma kose murebe Mose muraza gusanga ibyabaye by'ibyago byose byatewe n'uko abantu banze kumva Imana murebe Abisiraheli bamwe bashire mu butayu murebe uko Imana izana ibimenyetso by'inzoka bamwe ati nimuyireba murakimusanga bwazo abandi baranze banze kuyireba barande barapfa abandi bagakumva abandi bagakumenya ibyo Imana yakoze rero ibyo si ibya kera n'ejo bundi birabaye twebwe twarakuze turi mu kumenya Imana twajyaga tumva abantu batubwirira ijambo ry'Imana bakatubwira ngo Imana ishobora guhana wewe kuri mukomeza gukora ibyaha ngo Imana izaba twebwe twanakuriye ahantu bakundaga kubitubwira ariko nza gusanga nanone hari ikintu muri byose Imana ikunda Imana ikunda umuntu wayiciriye bugufi harimo ikintu cyo kukunda ikunda umuntu waciye bugufi Dawidi yarabitaho yarandika muri 95:15 ngo umutima umenetse ushenjaguye ngo Imana ntizagusuzugura urumva icyo aricyo yabihuje n'uko Yesu yavuze ngo nimuba muri njye ngo amagambo yanjye akaba muri musabe no gukira indwara no mubisaba mwabaye muri iki amagambo yanjye akaba muri musabe icyo mushaka nicyo mushaka rapana kuvuga gukorokariza ibintu nicyo muzaba mushaka rero mu buryo mbibonamo mu byateye bakoze ibimana ba Kristo nabandi mu taragatahura ibiriho biraba njye nuko mbibona mbibona ko Imana ni mu guteza isi kubera ibyo turimo gukora yego tekereza ko umuti wa byose
umuti wiriho biraza nuko dupfukama tugaca bugufi tukubaha imana twebwe niko ijambo ry'imana ryavuze ibyo nitumara kubikora ngo twaciye bugufi twashatse mu maso ha ngo imana izadukiza kandi urumva igitangaza imana izadukiza icyo bibiri ivuga so kudukiza izi ndwara izabanze dukiza ibyaha nimara kudukiza ibyaha igihugu bibiri ivuga ntabwo ari nshi ivuga nje na mama ivuganje n'umudamu wanjye ivuganje nawe mu buzima tubamo kuko igihugu si ubutaka igihugu nitwe yego no kuvuga noneho ni mumara gukira imibiri nzanabakiza imibereho yanyu ubuzima bw'isi ndago nzabukiza yes kandi gikomeye kirusha ibindi byose iyo imana ageze ubwira karikamanura ibimenyetso nk'ibi biba bigeze nuko ibabajwe nuko ubugingo bw'abantu buri mu kuzahara inabwireba muri cyane bantu bavuga abantu mubwiriza muri kubona za platform nkizi kuri za social media kugira ngo mutambutse bene ijambo ry'Imana nimubwire abantu mubabwire ngo yemwe nubwo mubona isi iri mu kuzana ibyayo umwami araza ari mu nzira zawe nubwo muri kubona amageze ku irembo wabambwe ku musaraba aje kudukoranya be tubane mu ijuru ku irembo ari ku irembo nuko araje kandi ageze ku irembo haleluya amina niko bibiri ivuga wabagira abazi uko kandi yabamenye kera haleluya nimubwire abantu ibyuko imana abayi bazi ariko nimubwiriza abantu ubutumwa bwiza bw'amahoro yego mubabwire ko Yesu ariho araza nta kindi kiri gutera isi ibizago nuko tutarimo kumvira imana no kuvuga umuti w'ibi bibazo no kumvira imana amina wo mu gusoza ikiganiro cyiza twatangiye tuvuga ku mpano noneho buri wese agereza kuvuga n'impano ze hanyuma dukurikizaho tuvuga ko tugeze mu gihe kidakwiriye cyo gukora umurimo w'imana kuko insengero zirafunzwe zimwe ntabwo byoroheye abantu gukora umurimo w'imana nk'uko byari bisanzwe ariko tugomba kuwukora ari nubwo turimo none ahubungubu amina none mu gusoza bene data mutwumva namwe nyine buri wese impano afite yego tuzibyazuye umusaruro muri iki gihe kidakwiriye turimo abantu bicaye bavuge ngo insengero zirafunzwe noneho natwe duprofite ko zifunzwe turyame turambye cyangwa duhaguruke mu gihe kidakwiriye turimo dukoresha impano zacu dufayitingi ko satani wese ashaka ni uko nyine abakozi bafunze insengero natwe dusa nk'abafunzwe tukaryama nibyo satani ashaka ntiduhaguruke dukoresha impano zacu zake ku mana ntacyahindutse kuko insengero zubatswe inyubako tubona sicyo gishishikaje imana cyane ahubwo imitima yacu n'imihagararo yacu imana yaduhaye ku mana ntacyahindutse twabikoresha no muri iki gihe byakunda kandi birakorwa abakozi b'imana bazibanga ntabwo barekeye aho ntabwo baparitse umurimo barakomeje bisa nkaho ntacyahindutse hari n'abiyongereyemo izindi mbaraga duhaguruke dukoresha impano zacu mu gihe nk'iki ngiki bamwe bitwaza ko nta buryo buhagije bwo gukora ibya cumi ntabyo amaturo ntayo wenda ariko duhaguruke mu bihe nk'ibyo nubwo nta bya cumi nubwo nta maturo ariko duhaguruke dukoresha impano zacu imana izadutunga imana izaduhemba imana izatubeshaho imana izaturinda mu buryo bwose imana izaduha amakamba ukwiriye kubona imana yacu ntiyahindutse hahindutse ibihe ariko imana yo ntiyahindutse reka mpere hano yenda dukore iki mu gihe cya none imana zacu tuzikoreshe gute mu gihe nk'iki kidakwiriye ariko ku mana yo kirakwiriye
Bari kuko muri mu mana nabi ndeka mbabwire bitwaje ibi bihe ikintu nshaka kuvuga kuko social media iratwereka nimujya kuri social media muzasanga ko hari abantu bavuga ubutumwa ariko ngitegutse basa nk'abahangana iyo ni intwaro ya satani satani ni umugome satani yajya kwica ibintu ahera mu bakozi b'Imana babandi bagasenyeye umugozi umwe baba ndi bakarebye mu cyerekezo kimwe aho bakabasopanya akabagonganisha ikintu kibi cyane mukozi w'Imana icyo ni ikintu kibi cyane kumva wajya kuvuga ko uvuga ubutumwa ukavuga umukozi mugenzi wawe umukozi w'Imana mugenzi wawe ukamusebya kumva wavuga gukorera Imana ariko ukatanga ubuhamya busenya abandi njye bujya n'ibintu by'ubuhamya sinzi ukuntu njye mbibona wenda umuntu araguhemukiye n'urugero uranamubabariye ni byiza uranamwakiriye ni byiza ariko guhora ubiririmba uwo muntu muri kumwe nge mbona muri kumukomeretsa nubundi igihe cyose bisubiramo kwa mwabariye ni byiza ni mubana amahoro mukuru muri mwana mvuga ubutumwa aho guhora ubirepeta se guhora ubwira umuntu ngo wakoze iki umuntu yankoreye iki umuntu yankoreye iki tubwire iki none hakorwe iki hakorwe tuvuga ubutumwa bwiza hari umuntu umwe avuga ati ubutumwa bwose butavuga ko Yesu ari umwami butavuga ko Yesu yadukijije utavuga ko Yesu yamenye amaraso yo kumusaraba kugira ngo abantu babone ubugingo ubutumwa butabwira abantu ngo nibiha n'ibyaha bakiri umwami Yesu bakizwe ubwo se ni ubutumwa bwiza nyabaki ntabwo ari ubutumwa bwiza ushobora kugenda ukavuga inkuru ukavuga ibintu byinshi cyane wanyuzemo ni byiza nabyo wawe narabifasha ariko reka tudufo aho ibihe bigeze noneho kuko mwatubwiye ko yabivuze nawe turirimba ngo ari kuyemba Yesu ari hafi niba Yesu ari hafi nk'uko ibimenyetso bigaragara nk'uko byanditse hakorwa iki mu gihe Yesu ari hafi hari bimwe tugomba kuvamo tukajya mu bindi hari ubutumwa tugomba gusa nk'aho dushyize ku ruhande tukavuga ubundi tuganisha abantu kujya mu ijuru reka tujyane abantu mu ijuru ibindi tubyihorere kuko Yesu ari hafi njye numva aricyo navuga amen amen yavuze nkeka nta gikomeye umuntu yarenzaho ariko nk'uko umubyeyi wacu abivuze mu mpano Imana yaduhaye cyangwa se mu buryo yaduhaye amatalanto yaduhaye atandukanye icyo twayakoresha muri iki gihe icya mbere ni ukuyakoreshanya mu mahoro mu mahoro ikindi cya kabiri tukayakoresha tubwira abantu kuko ijambo ry'Imana yavuze ngo nimuca bugufi mugashaka mu maso hanjye amina nzabakiriza igihugu yego rero numva igihe tugezemo impano Imana yaduhaye kuko umuntu wese afite impano yego kandi ahuri nturi wenyine ufite Imana iduhaye ni nkaho navuga ngo iduhaye kudupima cyangwa iduhaye umwanya wo kugira ngo tuvuge cyangwa dukore egera mugenzi wawe muri iyo mpano yawe n'ubugwaneza mucyo uri kumufasha mucyo uri bumuhe ariko umwibutse umubwira ati duhamagara Imana tuve muri ibi ngibi ese koko mwebwe murebye mubona ibi bintu bidaterwa n'iki ngiki yego niturangiza dupfukame dusenge ikindi cya kabiri muri za mana dufite tuzibanemo n'urukundo amina nitumara kuzibanamo n'urukundo twanasenze Imana ndatekereza kuzakora ikintu gikomeye mu buzima bwacu ikindi cya nyuma navuga mama yavuze ati ibigaragaza ko Yesu agiye kuza biragaragara yego hari tujya twumva zino nkuru zo muri Bibiliya tukumva ukuntu Nowa yubatse inkuge bamureba abantu bakamureba bakicecekera yanamara no kuyuzuza akajya kubwira abantu ngo ni muze bakanga rero hari igihe abantu bajya babyumva bakagira ngo ni nk'ikindi kintu kitabaho ni situasiyo turimo n'ubu buzima twakandagiyemo none rero ubwo twamaze kubukandagiramo nimureke duhamagare bagenzi bacu tubabwire ati inkuge iruzuye simuze twinjire tujye kwihisha rero kwihisha nta kundi twihisha ibyo byago twihisha ayo makuba nta kundi ni ukuva mu bintu bidatunganye tukinjira mu buzima
bugaragaza imana twizeye yari kimbe abantu nkuko umukozi w'imana yabivuze yavuze ngo abantu banje bivuze ngo imana yavuze abantu iragishiramo difference yes igaragaza abantu bayo bitirirwa izina rya izina ryayo nitwe yabwiraga none twebwe twitirirwa izina ryayo tuje tukajya kwisha muri ya nkuge tukajya kuba mu mahoro twarangiza tukaza tugatabaza imana twarangiza tukabana dukundanye ese niyo Yesu yabaje da iki cyorezo ntikinavyeho akaza tukikirimo ese murumva yaza akadusanga he niyo mpamvu rero mu mpano imana yaduhaye tugomba kurwana intambara yo kuyibamo iyo mpano yaduhaye tukabana mu mahoro ikindi tukanasenga twirinda ibintu bibi byose biri gutuma ibyago bibaho amen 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 hago muri rumba mufite iterana yego yego imana iba umugisha umva ni gikomeye ni ibintu binini nkunda kumva cyane no mu buzima mbamo mu rugo arabizi sinkunda kumva byose ariko ndumva iyo nkunda gukurikira inyigisho z'abakozi b'imana umupasiteri yitwa ngo ni Pastor John Hagee ari itorero rya Cornerstone muri San Antonio muri Texas mu minsi ishize aheruka kuvuga ikintu gikomeye abantu batariho babona yaravuze ngo Yesu niwe muti amina niwe muti mu biriho biraba Yesu niwe muti rwose nta nkingo nta binini bizaba niwe muti nari ndi kubivuga kugira ngo mere nkubuze ko ari wo muti w'ibi bintu byose yego gusa mu byo papa yari kwavuga mu kanya wagumye guhagarara cyane ku kintu cyitwa urusengero numvise urusengero gufunga ku isengero guhagarara ku bikorwa bya gikristo ariko nza gusanga navuze urusengero ubundi urusengero rwaturutse yego urusengero rwabayeho gute ufite doctorat muri theology wize theology kugeza ubu ugeze kuba mu docteur ntekereza ko ubutaha uzategure ubwire abantu se Imana ihitamo ko bagira abantu ahantu bahurira bakaramya byaje bite byaturutse ese ihema rihurira he n'urusengero rwa kakanya hari kera amahema yibonaniro byarahitamo n'amahema yibonaniro ese ibyo borahamo Imana ihita gutamba igitambo byagenze kuriya byagenze gute ariko nakwemo gato ukintu numva ashaka kuvuga uko ntumva ikintu kijyanye n'urusengero Imana yaga ya imaze kubwira David yashatse kubakira Imana Imana iranga yabyanga yabwira ngo ya si yoge kuguha ibyo bwanza bazaba hari ukuntu bitameze neza ayo marasa biriho rwose ntabwo ndi mu byemere kuko ugize ishyaka ryiza nzabiha umwana amaze kubaka inzu y'Imana Salomo amaze kubaka inzu y'Imana niho yagiye agira imigisha yatuye kuri inzu y'Imana mu buryo bumwe none abihuza uzasanga hari ikintu Yesu yise urusengero icyo nagira mvuga yego yego kuva ubutumwa bwose Yesu yakoze yavuze ibintu byose yakunze kugaruka ku kintu cyitwa umutima w'umuntu yego nimwumva ijambo ry'Imana avuga ngo murinde imitima yanyu kurusha ibindi byose ngo kuko ariho iby'ubugingo bigira gute ni ukuvuga iki no kuvuga ngo nawe izo sengero zifunze imana ntiyizeye batima ntiyizeye zijya building tubona yizeye imitima y'abazijya yego kuko kuramya kandi nanone ku imana no gukizwa imana ntiyabishyize mu ayira rusengero kuko presence z'abantu mu nsengero si byo bitanga ugukizwa no ugutanga ugukizwa n'imbaraga z'ukuri kw'agakiza ziri mu mutima zihindura zasohotse zikigisha umuntu ko hari n'ibindi bikenewe gukorwa inyuma byashyigikira ukuri kumuhamagara rero muri icyo kintu cyatinzwe cy'isengero ntekereza ko abantu bakwiye kumenya ko ikimana ikeneye atari uko twagema zirabata ikimana ikeneye ni uko imitima yacu itahindutse yakomeje kwiramya yakomeje kwera yakomeje gukora ikigomba uhitaha tubaye duhari tudahari uzasobanura icyo kintu ese urusengero rwaje ese ubundi urusengero ni iki ese abantu mwumva ngo kujya guterana ni iki hatari urusengero ni iki bivuga iki ese ibihe bigoye ni iki numva aribwo bwarushaho kurushaho gufasha abamene data turi kumwe natwe twese muri rusange icyo ni ikintu kimwe ntari nagize ikindi cya kabiri mwihangane dusoza ni ikintu kijyanye n'ikintu mwakunze kuvuga ikintu cyitwa impano Impano impano
na bagerageje kare mvuga ngo iz'umubiri n'umwuka buri impano ico numva bibiri vuga hari ico bita ngo nimbuto z'umwuka hakaba n'impano yego impano ndumva ari 9 niba ntibeshe 9 hanyuma imbuto z'umwuka 9 ahubwo impano imbuto z'umwuka nizo 9 n'impano mu buryo rero bw'ico nge ntekereza twabaye nk'abavuga natekereje ibintu bibiri bikomeye cyane yego ese nabavuga usiga mubona ibintu biri kugenda biza muri iki gihe cyanone kandi abantu kaza munakaza agakoresha impano kandi akayikoresha mu buryo budahamagarira abantu kuza kuri Kristo kandi iyo mpano ifite ayifite n'ukuri kandi gakora rero numva ubutaha nanone umeze nk'andi gushiraho shaje kubera ko nanabyanditse hano ndaza kubiguha kubera ko mu bintu numva aho abantu kwe gusobanukirwa no kugenda mu bihera imuzi yego mutandukanye impano n'imbuto z'umwuka yego ni mu bitandukanya jewe nzasanga hari izo nera zitwa imbuto z'umwuka hakaba n'izo mfite zitwa impano yego ko biratandukanye nyuma hebyo nimara kubimenya ibyo bizamfasha kurushaho gusobanukirwa yego ikindi ni ikintu mwavuze mama yaravuze uvuze ku kintu kikuntu bivuga butumwa rye kigeri mu rugo yego yego reka babwirize social media turiko turakoresha iki gihe nuko ukuntu abantu bari mu gutera imbere njyewe iwanjye nyihanganire singifata television mupfa kureba ikintu cyose kinze kuko nzi ko muri strategy satana afite umwanzi afite ni no gukoresha ahandi twakwita hari ibyiza kugira ngo ahanduze yego twebwe twahajyaga dushonje tuhasanga ibidutera gusonza yego ni tunahava tuhavana ibitwanduza kuko icyo yanganiye mitima yakize yakira ni mitima yamenye buri gice arwana nacyo nta kindi kuko n'urusengero twahuriragamwo tukiga ijambo ry'Imana tugahumurana tukagira bya bindi byose nicyo batashaka nicyo bari kurwana rero icyo mwavuga ku icyo kintu mwavuze mama kijyanye n'aba bantu bari mu kuvuga mu guhangana mu kugira gute njyewe mbibona mu buryo bumwe mbibona ko ari umwanzi urimo gukora nitumenya uburyo bw'uko ni satani tuzasabira abantu yego kera tubikizwa si kera cyane iyo umuntu babaga bamutenze twe mu itorero ryacu twarapfukama tukarira tukinginga Imana tugahamagara ijuru ti please man aragiye ariko ntaribuke basi nagaruke twararimbanye twarasenganye hari ibyiza yakoze ntumurekure ntumureke uwo mwuka abantu nibo bariko barata yego wo gusabirana ni umwuka ukomeye cyane umuntu akagwa akubakishima ugasanga nk'ububaye umwanya mwiza tujya kuri social media muramba barasingira ngo mbikritike kuko sinjya abantu b'Imana si abo gukritikwa n'intambara hari intambara zitarwanirwa kuri social media si nabyo ngiye kuvuga ariko ndashaka kwibutsa abantu ko uburyo bwo kurwanywa ntabwo umwanzi ntushobora kujya kuvugira Imana ntushobora kuba umuvugizi w'Imana ngo ngere uko mundeba ngo nararenganye ngo ndi umuvugizi ngo ndi muku ndashaka kuvuga iki niki kitagenze kunuko c'est pas vrai kuko icyo nemera njyewe ni kimwe nuko koko niba uri kurarwanda hari icyo bita ngo mu Rwanda intambara nziza yes ngo Kristo abe imbaraga ngo mufate ubugingo bwose abahaye ngo boheshe ibyiringiro niko muri ibyo yavuze ni ukurwana intambara nziza nziza apana mbi ni ntambara ifite ni nani ni nakano karangiza kitwa ngo nziza nuko hari ni ntambara mbi mwebwe abarwana nimucunge ko muri mukurwana intambara nziza icyo nicyo dusorejeho aba bantu nimukomeza kubona nimusenge kuko kera nakundaga YouTube cyane nakunda kuyikurikira ngakunda kumva abakozi b'Imana ego nubu kuko mfite abashumba beza b'Imana nkunda gukurikira umva ijambo ry'Imana ariko ni mucunga umwanzi ari kuzana ibice mwibuke wa muririmbyo ririmbye ngo yewe satani ngo wagabye ibice mu itorero si tukundi uvuga si nikuvuga neza ariko ni nk'aho uwo mwanzi wabizanye ni mumuvume ni mumushire kure ari mu kubizana ukumva agiye Claude ndabyutse mu gitondo ndahagurutse ngo ngiye gusebya umuntu runaka yego undi ati nanjye ndaje nsebya umuntu runaka bura ni uburyo ni strategy satanike ariko arakoresha kugira ngo babandi bari ko barumva babandi bari mu gukira aho gukira bahasanga amatiku yego yego abantu bubatse ngo yewe
ntabwo ndamariye kinini sije no guhugura ingo si ntabyo ndamenya yego maze byo nyine utwaka ni dukeya ni tatu ntabwo ni ntabwo irashika irabura mezi atatu ngo neza neza yuzu imyaka itatu kuburumba ntagiye naje hanyuma muri iyo myaka itatu maze naje gusanga ko hari igihe rimwe nari mu rugo rukenera izindi mbaraga ziturutse hanze yego gukenera abantu bitwa abantu bo kwigiraho nta rugo na rumwe rwo kwigiraho ariko hari ingero z'ibyo abantu banyuramo bifasha bifata yes rero ubu ntitukibifite ko sinshobora kugenda ngo njye mu Rwanda njye kugira uwo mbaza hari icyo bisa ngo ni social media zaje basuye Dr. Silas Kanyabigega bamwica zuba aramubaza uti si urugo ni iki agira avuga ngo urugo ni rushye urugo ni ikintu kimeze uko urugo ni ukiri noneho njye Claude nakubitanye n'icyo kintu canye YouTube yanjye kubizo nsanze umugabo w'umudokteri muri theology uri kuvuga ku rugo ari rubi ubusoma njya ngo nzuba karwiza arakuroza urumva icyo mukuye mike hekereza ko niba turwana intambara nziza ni tunahagarara hari igihe tujya tuvuga tugahagarara mu kwizera tugashiraho nibitariho biraba ariko tukabirema kugira ngo dukize imitima yabe rero izi nkuru zabyacitse zarangiye yamutaye yamugaruye yamukubise yamukuyeho yamugize gute nicyo bitango nakaruru k'intambara ariko barundi bakize nibigaragaza kugakwa kwa Yesu ngo hazaza ubwenge buzaba bwinshi ngo hazaza benshi bavuga ngo bakorana mu birenze ibyo nakoze ngo muzihe impuha n'ise rero n'impuha mwirinde nico narisoje mama ngo kijya kintu uzakibuhoke ko wikorera ikintu kimwe gusa uri umuntu ukunda kubasengera kandi ufite iyo mpano gusenga sawa ko kama ko karagombye rwo shatani we uri gukuzana ibintu mu bantu b'Imana ndagushize kure izina rya Yesu ndagushize kure izi social media yes. Umuntu uzajya ubyuka mu gitondo agiye gufungura YouTube ajya ahura na Yesu amina ajya ahasanga Yesu yego uri mu modoka canye radio akubitanire na Yesu yego ugiye muri Bibiliya agiye gusoma ijambo ry'Imana akubitanire na Yesu abantu bari mu gupfira mu bitaro bataramenya Yesu televiziyo zihinduke zijye zivuga Yesu amina abantu bagende bamenye Yesu numva nicyo kintu rero gikomeye twasoreza Imana ihumugisha urakoze cyane umpaye umukoro na wumvise kuvugaho yego utazavuga ku mpano babisabye no kuvuga ku nyubako z'insengero byo zaje insengero ni iki ngo ngo nabyumvise hanyuma ikindi muvuze mwembi cyangwa mwese icyo kintu cy'uko ku social media hari ufunga YouTube cyangwa n'ahandi ugasanga hariho ijambo aho kugira ngo rigufashe ahubwo rigukomeretse kwangiza ntekereza ko ubundi icyo dushinzwe twebwe ni ukuvuga inkuru nziza inkuru nziza ubutumwa bwiza ubutumwa bwiza inkuru nziza ntabwo ari ibintu by'amatiku byo guca abantu intege ahubwo ni ukuvuga kristo kuko iyo uzanyemo kristo ugize kubivuga umupasitori nawe yabivuzeho ko Yesu ari we muti ni ukuvuga ngo ijambo ryose rivuzwe Yesu atari we nkingi yaryo riba rije nabi yego yego kuko tugomba kuzinamo Yesu bizanyemo Yesu buri wese abona igisubizo kuko Yesu ane igisubizo ku muntu ari we wese wese kuko ni umunyembabazi Yesu afite ubushobozi bwo kubera igisubizo buri wese umwumvise yego yego buri wese afite kuvana kuri Yesu agapanda amukeneye kandi buri wese akakabona kandi gahagije kuri we kakamukiza yego Yesu akwiye kuba inkingi y'ibyo tuvuga yego impamvu tubabaza abantu impamvu dukomeretsa abantu nuko tujya kure tukavuga ibiri kure ya Yesu bidahesha amahoro ibiri kure y'umusaraba bidahesha amahoro ibiri kure y'amaraso ya Yesu ibiri kure ya Yesu ubwe ibyo bintu akenshi bishobora no gusenya n'umurimo w'Imana kuko Yesu niyo mpamvu yaje kugira ngo atubere igisubizo abarushe n'abaremereye muze mu nsange bamusange baruhuke abantu bakeneye kuruhuka ntabwo bakeneye gukomeza mu nsange kuko Yesu yaje ibyo twavuze ubushize Yesu yaje ahatuzuye n'ubuzuzi amen kuko buri gihe Yesu utamufite biba bicagase uhora wirukanka byuzura buri gihe kuko Yesu aje abigezemo tureke Yesu aze mu buzima bwacu yuzuze ntabwo dushobora kugira amahoro yuzuye tudafite Yesu ubwo abakozi b'Imana mutwumva kuri Kwizera Yesu TV mwumvise ko turi gusoza iki kiganiro ngo twavuze
ahanene ku mpano tuvuga gukora umurimo w'Imana muri iki gihe kimeze gutya ariko dusoza na tuvuga duti bakoze b'Imana n'abandi mwese dukwiye kuvuga ubutumwa bwiza dukwiye kuvuga inkuru nziza ya Kristo kuko Imana yerekaniye muri Yesu Kristo Imana itwereka isura yayo y'urukundo Imana yacu yaje mu buryo bwa Yesu kandi Yesu abamuzagaho nubwo bazaga bitwa abanyabyaha yabahinduraga abakiranutsi Yesu yaje ntaza acira abantu uwiteka ahubwo aza aje gutanga agakiza tuzane Yesu niwuhesha amahoro mu mitima niwuhesha umunezero Yesu niwe gisubizo tuvuge byose ariko tuzane Yesu aba ariwe nkingi aba ariwe nkingi ibyo tuvuga nta bibazo bizaza mu ijambo ry'Imana tuzaba tuvuga ni Yesu naza ari inkingi yacu mureke twe kujya kuri Yesu mureke Yesu aba ariwe uba urufatiro rw'ibyo tuvuga byose niho hazaboneka igisubizo ku bibazo byose abantu bagenda bibaza yego nasabe ko rode adushyire imbere y'Imana mu gusoza bene data Imana ibahindigisha turagushimye Imana iri mu ijuru ryayo uracicaye ku ntebe yera amina uracuzuye gukomera no gukora ibitangaza nibyo uracicaye ku ntebe y'imbabazi turi ubwoko waremye turaguhimbaje amina kandi turabaremwe baremwe muri Kristo Yesu ya mirimo yose myiza kugira ngo tuyigenderemo Imana tegure abayikunda kuva kera nubwo ibihe bihinduka nubwo biri kuba ibindi ariko ntiduhindukanye amina kuko uri muri twe nta hindukana ni yego duhagaze ku kintu kimwe muri ibi biganiro byose twagize ku mugambo umwe yego kuri conclusion imwe yego mu kwanzura kumwe yego no kubwira abantu ngo ibiriho biraba nubwo ari bibi Imana ibibakeneyemo yego ikene ko muhindukana nabyo irakene nubwo mubona ibihe bihindutse ibindi nubwo mubona impuha z'intambara zibaye nyinshi nubwo mwumva ibiri ko biraza by'ubwenge buri kuba byinshi ntimuhindukane nabyo Yesu abakeneye muri byo ngo ntimuhinduke abagenda bagiye mubasabire ku Mana Imana nyiri impuhe nibambe ibagaruza urukundo rwayo yego nico dusabe abakozi b'Imana dusenge umuntu uwo ari we wese wari ufite urujijo rw'ibiriho muri iki gihe cya none wari ufite ubwoba nahure na Kristo umara ubwoba amina nahure na Kristo ukiza ubwoba amina nahure na Kristo uremera umuntu ibyiringiro bifatika yego nahure na Kristo wapfuye akazuka haleluya nahure n'uwanesheje urupfu yego nahure n'utanga ubuzima butari ubu bagatanga ubuzima bw'iteka yego nahure n'ukura abantu mu rupfu akabashyira mu bugingo amina nahure n'ubabarira ibyaha nahure n'uwashyizeho isi yego waremye isi n'ijuru akayitegekesha ijambo rye yego mu bice umunani by'imigani gani umurongo waho 30 kumanura haravuga ngo nahuranye n'Imana ngo isirijwe bitararema ngo kandi umunezero wanje mwari kuzabana nawe haleluya yari ifite umunezero kuva kera amina wo kugira ngo izabane nange nawe yari ifite umunezero kuva kera wo kugira ngo ibyo urihuranyuramo ibinyuranemo nawe yego yari ifite umunezero kuva kera wo kugira ngo uko kwiheba kwawe kunyuremo yari ifite umunezero kuva kera wo kugira ngo ibyo bizago biguteye Imana ibigucize yego ifite umunezero kuva kera wo kugira ngo ibyo ubona ko bidashoboka ibishobore amina yari ifite umunezero kuva kera kugira ngo uko wumva unaniye mu buryo bw'ubugingo iguhizo mbaraga yego yari ifite imbabazi kuva kera kugira ngo ikwigishe ngo ntabuzaha bibahita babarira yego kandi no kujya kurita gukura yego biravuga ngo ibasha gukura umuntu kure kandi ikamugeza kure haleluya umuntu hasi hashoboka ikamugeza hejuru hashoboka yego tuguhuje n'imbaraga zima rya Yesu Yesu shimwe haleluya muri uyu mugoro ubuhure n'imbaraga zima amina mina aho ufite kumanywa uhure n'imbaraga zima amina imbaraga zikiza zihure na yego yego ibyo wari umaze igihe urwana nabyo nibihagarare bw'izina rya Kristo rya Yesu ubwo burwayi bw'ubugingo n'ubw'umubiri Imana nibuhagarike kano kanya izina rya Yesu turatuye ubumenyi bw'Imana kuri wowe turatuye kwizera kw'imbaraga kuri wowe amina kuko ni ku ijambo ry'Imana rivuga iravuga ngo ni muwe muri njyewe ngo nahanye amagambo yanjye akaba muri mwe haleluya ibindi bisigaye ni musigara ku ijambo ryitwa gusa yego kandi ngo musabe icyo mushaka cyose yes papa muzakira hagarana n'aba bantu wa mwami we ubiteho
ubagirire neza turi mu bihe bigoye isi ifite ubwoba isi yakangaranye dusigaranye umutumwe ni Yesu Kristo wa amina wenyine muri ubu bwoba buhari Yesu wenyine muri ibyago bihari Yesu wenyine dusigaranye ijambo rimwe Yesu gusa riva mu kanwa k'uwapfuye akazuka amina umwana w'intama w'Imana Yesu Kristo mucunguza ubugingo bwacu Yesu Kristo niwe gita ishingiro ry'ibyo dutunze imbaraga zacu agakiza kacu amina byiringiro twirata yego wowe watugezamo turibo aleluya wowe nziza dutunze wowe mpumeko nziza wowe kuratwa kwiza wowe mpamvu nziza wowe mpumeko ihumura muraneza wowe byiringiro byacu wowe byiza byuzuye ubwiza wowe byiringiro byuzuye gukomera uruzuye ufite gukora kw'ibitoto tutabona ibyo tubona uracari ku ntebe uracari in control yes Ibi tuvuze tuvuze ibintu bitandukanye twavuze impano waye abantu tuvuge imbuto z'ibyumwuka tubwiye abantu uko tubona ibyo biriho birabo ibyo ari byo byose dusoreje ku ijambo rimwe rya nyuma rivugamo udushoboze utwigishe guca bugufi kukwegera ushaka mu maso hawe ngaho ibindi byose nyuma yaho uzabikora ndiyo kandi nibi byose biriho birabyo ndazi ko ari wowe gisubizo cyane yego hereza umugisha abakurikira kwizera Yesu TV yego hereza umugisha abari ibyo biganiro yego hereza umugisha abazabireba ubuzima buzaza yego hereza umugisha ababirebye yego kandi ukize niba hari ababyaba byaratambutse kuri TV abantu bagakomere kubakize yego ubigisha ijambo ry'ukuri kandi nabatambukije ubwo buryo bwose nabo bigisha yego yego Erega watwigishije ibintu bikomeye Yesu yazanywe ijambo rimwe arava ngo ni ijambo ry'imbabazi amina ngo ni nk'uko Imana kuza bari mu isi aleluya ngo ni byo byatumye Imana bitanga umwana w'ikinege ngo ni ukugira ngo umwizera wese atarimbuka ngo ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho Imana bitewe n'urukundo rwose rero rwatumye iduha umwana wayo abandi bose batabwiriza ibyo bari mu kubwiriza ibitanga ukuri babwiriza abantu imbabazi babwira abantu iby'ukuri ko kugaruka kwa Kristo yego ibindi nyuma yaho abantu ntibakomere nicyo duhagazeho twiringira gukora kwa bamwami we none nibyo bidashobora koze Amen. Imana bahimigisha mwese mu izina rya Yesu. Amen. Amen.